Umusore mwiza twagendana, ifoto ikavamo neza. Nagukunze, mbwira ahubwo nanakubyinira, ariko akuba. Wa mukobwa, wandetse nkigendera. Wakoroshye. Wandetse nkigendera. Noneho byagoranye, simbizi igihe nahereye hano nta wundeba, ntawe ugira gute. Noneho n'umukunde nisize, nta n'icyo uri kumarira. Umenya abantu ngo abahungu ba Kigali baributse, ndabigenza nte? Umva se, ngwino nyine nkubwire. Mwajya mugira uburere. None se kuba nkubwiye ngo ni ngwino mubwire, urumva hari ikibazo Nase umuntu kirimo? w'umugabo amuhamagara ngo tsi? Ntabwo ariko mvuze. Urajya inyoni Ndavuze mu ngo mu muceri se? Ntabwo ndavuga ngo namubwire. Urashakira iki? None se reba intera irimo, ngwino nkubwire, kuko ntabwo ndi ikinyabwoya ngo ndakubaba, uri kubyumva? None se nyine nta kintu uri kwibwira nyine wowe? Kijyanye n'iki? None se ni ukuri kuvuga ureba uriraje i Nyanza se? Nyine kijyanye n'iki? None se wowe ndeba nta kintu, wowe nta kintu uri kubonamo? Ndabona ko uri umuntu nyine se. Ni Ikintu mbona ni umuntu umeze ute? Ntabwo ndi umusore nkawe, ndi igitsina gore. Igitsina gore, ikindi ushaka se ni iki? Nyine. Ariko ibyo bintu bya nyine Nyine si udashobora ntabwo- kuvuga ngo bive mu nzira. Dore mfite iyo ngendo zamutse, urahamagaritse, utangiye kumbwira ngo nyine. Nyine. Nyine se nyine iki? Ntereta. Guterete akantu akomero karaha, akomero karaha. Urabona ndi umukobwa mwiza, nta kintu ntwaye. Ariko uzi ko Urabona unyeretse ababyeyi rwose, unyeretse ababyeyi banezezwa no kumbona nyine wowe. Urabona uri umukobwa umuntu ajya kwereka ababyeyi? None se mwaye hehe? Ese uri umukobwa, uri igikobwa, uri igiki? Ibyo byose ntabwo mbyitayeho, icya mbere ni uko mbona Mu muco wa kinyarwanda uri umusore mwiza. tuzi neza ko nta mukobwa utereta. Nyine nanjye ntabwo nakubwiye ngo reka nguterete, nakubwiye ngo ntereta, kereka niba ufite ikibazo Hanyuma se cy'imyumvire. Hanyuma umuntu ushaka kumuteta arabisaba. None se ibintu byabaye gender balance? Ura washingaje ku muhanda, uranga utegereje abasore bagutereta. None Ufite ikibazo mu mutwe. Maze se ntago hasi yawe ntago hakora basi ngo umenye? Ufite ikibazo mu mutwe. Nyine mbwira, ntago hakora? Gusa uko mwasaze. Dusaba ko ubishyira mu bwinshi se. Ku manywa y'ihangu umuntu w'umukobwa ahagarara? Ntago nkubwiye ngo tugiye gusambana, ndakubwiye ngo ntereta. Gusambana se ninde ubivuze? Nyine nanjye Kuri inkozi y'amabi. Numva nkubwire, kuba ari ku manywa no kuba twaganira ntawe bihuriye. Inkozi y'amabi uwo ntabwo ari jyewe. Kuba mvuze amarangamutima yanjye rwose, uruhamo ndagusaba kuntereta n'umutima wanjye. So urabona uri gutetwa wowe. Bazize byakunaniye nk'iteretere. Urantereta se uneretamo ibiki? Ngira niba byakunaniye nk'iteretere basi. Nyine uraneretamo ibiki nk'ubu nkawe kubera? None se nabura nteretse iki? Reka nimba ntaho wo gutereta aho ufite. Shaka icyo nakubonyemo kera ni kimwe. Ni iki? Njye nawe ntabwo twaciriye. Wabimenya neza ko twaciriye, ngo ibyo nibyo uri kwivugisha wowe. Nta mahirwe, ngamba nkubwire. Ntabwo twaciriye. Umva nyine nkubwire, uri kubyumva? Ndabyumva ko tutaciriye, nta mahirwe yonyine. Uri kumva? Ubu waje hano kubona. Nta mahirwe, umbwira ati wowe nimba kuntereta bikunaniye, nta mahirwe, ntiteretere. Ntabwo nakwifuza ko nereta. Oya, reka nkubwire, niba Ushatse kuntereta. ushobora kuba urwaye utabizi, reka nanasuzume kuri muzima. Uri umuganga se? None se ninde wundi wagusuzuma ko utari muzima uretse njye? Reka nsuzume kuri muzima, nta mahirwe, ntiteretere. Wabyihoreye. Nibyo, reba ubundi nta n'umuntu ufite unanakwitaho. Reba waje wikuyeho imicafu, hakurya na cyiza nyine. Umva nkubwire. Umva nkubwire. Uvuze utanywa zo ntabwo wanyurwa. Umva nyine nkubwire, uri ibisa cyiza. Umva se, Noneho umva ukuntu se. karaga wagira ngo ni wowe, ni njye waremewe. Mfite aho ngiye. Nanjye aho mfite, aho wari ugiye twanakomezanya n'urugendo, ariko ntanaguherekeza. Nyine winesha igihe, reka ngende. Ntabwo ndi kugutesha igihe, wowe ba relax, wumve ko nta ntuzi, wumve ko ijuru ritakugwiriye. Ariko wikikomeza, uruhamo. Wa mukobwa, wanditse nkagenda. Uruhamo, please. Wanditse nkagenda. Akumva nkubwire basi, ndeba mu maso. Wanditse nkagenda. Ndakurekura, ndeba mu maso. Akoze uko noneho ujye kujya mwifatira ku ngufu. Ntabwo ari ugufata ku ngufu, wowe naguye mu amahirwe ngo uterete urebe aho mbera akaga. Ayo mahirwe yo nayakwiye. Aha, cyangwa nzagerageze nudusoni uri kwigirira, nkomeze ngerageze. Wimatiriza. Ko ndi kumva umeze se nkaho umubiri wawe uri kugenda wemera, ahubwo umutima wawe ukaba uri kwinangira. Urasakasa mutwe. Ntabwo ndaka, mana, ubu koko mbigenze gute? Ubu ngubu wasanga umutima uri kukubwira ngo byemere. Umvira umutimanama wawe, uri kumva? Umvira umutimanama wawe. Umutima wasanga uri kukubwira byemere, ahandi ukaba reka nihagarare. Witihagararaho, nagukunze. Ntabwo mukeneye. Nagukunze. Ibintu byumvikana. Ngo bose, mpa nimero yawe basi, nzakomeze ngerageze. Ntabwo si umukobwa negative. Mpa nimero yawe nzagerageze. Ubu se unyime byose, wanze kuntereta, nta nimero turajyana ntari. Ntutume Nta mfunga. nimero. Ntutume ngegereza kubera ko nakubise igitsina Ubu ugerageza kuko habaye iki se? gore. Ese watanze? Kubera kuko gufunga umutwe. Watanze amaro hano, tega abandi. Bampa imibare 10. Ntabwo Ni mbishaka. wowe nsorejeho. Ntabwo mbishaka, najya mwiyubaha, najya mwiyubaha kweli. Urayimpa. Urayimpa. Ko muri abari b'u Rwanda. Cyangwa mvuge ko wanyambuye. Najya mwiyubaha. Mpa nimero. Ntabwo ndi buguhereze. Ntacyo, twijyanire. Njyana nande? Urahitamo, umva nkubwire, amahitamo ni abiri. Njyana nande? Amahitamo ni abiri, uri kubyumva? Urampa nimero cyangwa turajyana. Urinde umwitishamo, urinde umwitishamo. Ndinde kutagwitisha mureke kuba twahuye ntabwo ari ubushake bwawe, ni igeno ry'Imana. Kuba twahuye umenye ko bitari mu bushake bwawe, ni igeno ry'Imana. Rero urinde wo guhakanya igeno ry'Imana sakiri. Ryaba irya Satani. Irya Satani se? Satani aragaragara? Imana se irahari? Imana ikorera muri twe. Satani yakorera muri twe. Oya, ntabwo Satani Muri wowe kwa Satani Mana. yakorera muri twe? Twaciye abantu beza nkatwe, Satani yaca hehe? Si umukobwa negative. Mpa nimero yonyine. Umukobwa negative. Urahitamo kuntereta cyangwa uhitemo ngo uterete cyangwa nimero. Nta na kimwe ndi bukora. Urayimpa. Nta na kimwe ndi bukora. Maze ndabona ushaka no kunsoma, wikihagararaho ma nimero. Sha mwana, uruhamo akanimero gusa. Ariko bakwishyuye. Nta undi unyishyure se, undi Bakwishyuye nyishyura. kuza kuzengereza umuntu. Ntago, nta muntu wanyishyuye. Impamvu ndi hano ni uko nabonye nkakora byavamo. Mpa nimero. Hari umusore mwiza pe, maze uru ni umwana mwiza. Bijya kubibwira nka Nyabugogo. Urakoze, uzemera ko duteretana se? Wantwara iki usanze utari? Ngo iki? Wantwara iki? Ako buriya.